twongeye tubahaye ikaze tugeze muri wa mwanya wa topic cyangwa se insanganyamatsiko y'umunsi tugenda twungurana ibitekerezo bitandukanye ariko kuri ubu ngubu ntabwo turi twenyine mwari muri kutubona turi babiri ariko hiyongereyemo n'irindi shyiga yego ubona ko bari banamaze iminsi batubaza bati Claire muto Claire ari hehe uyu munsi Claire rero VIP weekend nziza Kre, ko bifite amakuru ahari. Oya, ukuri arimo kubibaza nkaho ari ikintu gishyashya yumvishije atazi uko nabikora. Eh kuko na sindano. Uzi nk'iyo ubwiye nk'umwana w'umukobwa cyangwa se w'umuhungu utari wajya mu mico mibi, uti se ibi ni bibaho. Ibyo bintu bibaho birakorwa biranakunda. Kuki bibaho? Nta birenze muri make. Abantu babigize nta birenze ariko Jadi mana kira abantu sindimo kwivugira ndetse nyuma bibazo biri personal ariko muzambaza opinion yanjye ariko ngo ndimo ndavuga oya turi muri rusange ubu ngo turi muri rusange ibyo bintu rero impamvu ya mbere mbona hari igihe abantu bakundana umugabo adafite ubushobozi urumva ugasanga nyahunze bronze nkamukunda nta kintu kimwe afite ari sakintu kandi nkamukunda hari ibyo nkeneye none ugasanga umugabo araje wikorera amafaranga kuva kera ahubwo ati akira iki n'iki nkasanga ntabwo nzamureka ngo nsange uno mugabo nzareka bronze ngo nsange uno mugabo kandi ibi narimo kumereza ni ibintu nkenerwa cyane cyane ko anafite n'umugore kandi ntabwo arimo gushaka urukundo arimo arampereza ibintu runaka bronze atampereza hari n'igihe mbikora ayo mafaranga akayama nkagenda nkasohokana nde bronze kuyakorera muri make abantu babikora bitewe n'ubushobozi buke buri muri iyo relationship ka bronze kujya utakareka ka bronze ntabwo nakareka ko ndagareka ndagakunda ka bronze ni ukuvuga ngo ndagakunda kandi nta kintu gashoboye ni ukuvuga ngo ni kwa kuntu uvuga ngo urukundo ngo ntabwo ari ibintu ariko wagerayo reality ikaguhitinga ugasanga ukeneye ayo mavuta ukeneye izo nkweto ukeneye byose kugira ngo banzuminge neza berekane nubwo turi cheap ariko natwo turakenewe urimo kumva ugasanga ntago bronze utwo tunari butumereze kandi ndadushaka kandi kudahara nyine icyo kibazo uhari ariko se kuki ushaka koma imana yashyizeho ibintu ngo bikoreshwe ikibazo kiriho biragaragara ko noneho bishoboka kubangikanya ufite umugore ushugamami uramufite umuriho ariko nafite umukobwa runaka nawe wanze kurekura byumvikane neza nicaye hano nk'umuntu urimo kuvugira umuntu ufite uwo mushuga ati ntabwo ndimo kuvuga nka Claire umutoni oya yego murabe mwumva njye ndimo ndavugira umuntu ese umuntu ubikora abikora kuri iyihe mpamvu abikora kuko hari ubushobozi akeneye adafite kandi uwo muntu akunda adashobora kumuhereza bikamanagingwa bite ibingibi bikamanagingwa bite wabyinjiyemo azi amenya kubimanaginga nase nuheruka kumva ejo bundi Jobo yari muri interview baramubajije bati se Jobo uraririmba indirimbo za R&B rwose cyangwa izindi ndirimbo z'amapenzi tuvuge iz'amapenzi gusa tureke no kuvuga ngo ubwoko bw'injyana umuntu umutipe wese uririmba indirimbo z'amapenzi egari gukundwa n'igitsina gore cyinshi cyane cyane barabwira bati se bari abakobwa bose bagukunda
shell ufitemo ati oya ati bishoboka bite ati nje nta mushen ufite ati ariko njewe rwose ufite sugar mami oh yifite sugar mami ati ufite sugar mami ati nuwuhe ati ntabwo namwerekana gusa mumenye ko ahari njewe ndi single ariko ntabwo ndi gusacinga umuntu wari we wese kuko mfite sugar mami umfata neza atarihe arahari ntabwo namwerekana yabivugiye kuri radio okay nabari gukoresha social media cyane kuri Twitter muraza ku abagize imana bakabibona ariko bisobanura rwose ashize amanga ati ngiye bashugama minda mufite urumva hari benshi rero usanga nuwo mukunza re bakavuga ati se bronze arajya kunesha umutwe kuko ba bronze ni baje batahana nitesha mutwe ako reka hejuru yo kuba ntamo mufuka zero ko ari sa urumva akagutesha umutwe ngo akagutegeka abantu muzajya muvugana hejuru yo kuba ba bronze bari sa kintu urumva na nangiye kuvuga ko nta future bifite sorry future ni hari kuko ni bihete ariko usanga ari babantu azagutesha umutwe ni bo bantu baba insecure urumva avuga ati se uyu umuntu bavuganye uyu muntu ya ubuse ntari mu ntware ugasanga noneho ni utangiye no kwereka byo ibuza nabana bazajya gufungura amaso ko atize gutaha kuri telefone numva gari line busy ehe kana gwamaga inshuro byo masanga ariko se ubundi ya deodor ubundi wayivanye he reka reka mugende kazumbe wende uvuga ati wenda ugiye kuri terre ati twari turi kumwe na Felix akumba Felix inshuro ebyiri inshuti yanjye atavuga ariko se ubundi wanyatse iyo foto y'uwo mu Felix wirirwa mbese uyu munsi bikarangira ejo akongera akabigaruka usanga ari mwebwe muri fone yarebamo akabona Felix muravuga kandi ni uwo ku kazi nkagiye kuri tewe ndi kumubaza amashusho yabuze agatangira akazana ibintu by'iteshamutwe ni cyo kintu ahanini kibitera ariko nanone ari na ya kintu cyo kuba oya turakora igice cya mbere basa kintu ko batesha umutwe urumva tubigaruke urumva noneho umva mubwire kugira mbere yo kwakira n'ibitekerezo bitandukanye by'abandi badukurikiye ugasanga noneho kuri ibyo byose haniyongereyeho buriya n'ikintu cy'ubunyangamugayo kuko hari igihe usanga na blonze hejuru y'ubusake n'ubwe yaranabikugaragarije urabyake nyuma ukareba ukavuga ati ariko sha byose ni hahandi nta gikwe gihari wa mugani yamvugo yaje ati nta gikwe gihari nta myaka ijana ukahita abona akahita yibonera cya mwamba kivuye kuzana koruta muri kongo akavuga ati uyu ni we kuko akaguhereza amafaranga niba ufite stress ubu ngubu hari wenda nk'umukobwa ubu ngubu bariho iyi ndege agiye kuruhuka i Nairobi cyangwa kandi afite boyfriend i Kigali afite boyfriend ariko ngo ndananiwe ati se bigiye oya yaranga kumbwira ko agiye kuruhuka ko se wowe bita siko wowe wabyibagiwe aho byabereye arakubwira ngo ku kazi ngo urumva ngo tuba dufite ngo itike y'indege ngo y'umuntu umwe nanagiriwe amahirwe rwose imana ishimwe ni njyewe bahisemo ngiye i Nairobi akagenda akamarayo akumweru tubiri yirirwa yohereza amafoto akanamuzana by the way ati komisiyo sheri agakunda akazi agakunda isaha nziza atazi iyo byaba reka nkubwire ibyo bintu hari umwana nzi ahantu nigaga yagize gutya agendera mu kigali kuko n'ibi ngibi hari igihe binaterwa n'ikigali noneho yarafite ka boyfriend ke ka bronze ku ruhande noneho arangije bamupasa igishuga dadi shaka dadi noneho biza kugeraho ko yari n'umwana uzi ubwenge witonda pe arangije abamucometse inda ukumva amucometse inda aramubwira ati ariko se ucomeka ni ugutera kubuzamo kuramo nta birenze umushuga dadi aramubwiye ati mba nshuti yanjye kumva ko wibeshye ukankuriramo inda hari abashuga dadi baba bakaze atari byane byo kuvuga ati niba umbyariye byara njyewe mfite kuzabyara abana mfite gahunda yo kubyara abana 200 nta kibazo aravuga tuzibeshye ikure umwana yarera yabyaye nta kundi kuntu byagenda ubwo baracyari kumwe wereza ese bari kumwe gute kandi abafite umugore uwo mwana abyaye aramufasha akazakomeza kumufasha mpaka cyane rwose mu gihe umukobwa ageze aho yumva atagikeneye ko sugar daddy bakorana ayo mabwa sugar daddy azafasha umwana uzashaka undi zabo oya umwana nta kaza muhereza bero byihorera ibintu birimo umwana ni ibi byose rero turi no kureba bibiliya turebera hamwe ubundi ni gute ibi bintu kuba imanaginga nge mfite girlfriend wenda ni na fiance twitegura ubukwe ndamuhuza ute cyangwa se ndabimanaginga ute na sugar mami ubundi babyita
kwiyita ngo ni wenda twavugaga ku Rwanda rw'abakobwa n'abahungu barabikora kuko hari umu yes ubwo subuzahura n'umugore wifitiye tuvuge n'urugero yifitiye umugabo w'umusirikare yigiriye za Darifuru iyo yigiriye za Darifuru cyangwa za Santrafrika ari guharanira umutekano nyine ku kunyungu wenda agiye guhagarara igihugu yes urukumva turabizi ingabo ziri muri Santrafrika akazi ziri gukora yes usigaye ahanga uri gucuruza stress iki biboneye cabrons Abronze kandi ntacyo kabaye ntacyo kabara neza urumva wagasokana kari presentable ariko umufuka ni sa kintu kavuga ati wa mwana we kwa mavunana yishe umugabo wanjye yagiye kuri misiyo y'igihugu ntacyo kandi n'abantu bagize neza ugasanga wenda abikoze bwa mbere amukubise umufungo akubise bwa kabiri amukubise umufungo araryohera ni gute uwo nguwo atazaza ngo anakugurire na kasmoothie umva umutumye ngiye gushyira ibintu buriya cyane cyane hano bivuge ntaje ko gihari bro bivuga ariko abatipe benshi sibyo ubona umutipe muri Nyamirambo niho ndi bwibande umutipe aba mu nzu nziza agenda mu modoka nziza ka perfume kameze neza nta bibazo na bimwe agira kandi nta kazi ajya ukibaza utuye umuntu ni gute naho burya abafite umu sponsor umuntu unamutiza imodoka sheri ingi niyo kwigendera oya yo gutwara inshuti zawe ako bro reka tugaruke gato mu gihe kirimo kuvuga se bishoboka bite urumva burya hari ikintu abantu bita kuba naive kuba naive ni ukubona ibintu ukabirenza ingohe ukabyirengagiza ni ukuvuga nshobora kubona ariko bronze tameranye neza ariko nkabyirengagiza nkavuga nibyo abantu burya yagize umunsi mubi ariko shuga mami cyangwa shuga dadi uko byagenda kose mana yanjye utari ikigoryi urabibona urabibona bro uhamagaye umuntu ni rimwe urumva hari ukuntu mwari musanzwe mubana mbere y'uko mushuga dadaza cyangwa mushuga mamaza hari ukuntu yari asanzwe agufata urimo urumva hari ikintu yagusabaga wenda n'urugero akazi kahindutse source of income ye ntiyiyongereye aracyafite ni amafaranga kibona n'ubundi warangize ukamubona afite telefone nshyashya akagwa ati ni ku kazi ati narasenze kandi ngo murabana umunsi ku munsi ako ni kamwe uti Imana ishimwe twazamutse mu ntera ejo ukamuhamagara rimwe kabiri gatatu telefone ntayiriho iri busy urumva ejo ukajya kubona ukabona arimo araguhisha telefone muri kumwe agiye kwitabira ku ruhande cyangwa se umuntu amuhamagaye sangahe cyangwa se iminsi yararaga mu rugo niba ari abantu babana iragabanyutse cyangwa se niba ari abantu babonana kenshi iminsi babonanaga iragabanyutse wiraza hagabanuka ko hiyongera undi mushoramari kandi ntabwo umuntu azaguhamagara agiye kuguhereza bayita ngo ni do abahanzi ba hip hop bayita ngo ni do agiye kuguhikoca ngo nurangize uvuge ngo ngo ka bronze ngo kagiye kumpa urukundo abo bantu babikora ntabwo batekereza ni ukuvuga ngo aba bantu mwebwe murimo kutwumva murimo no kutureba sibyo ibi bintu ni ibintu bigaragara biba biri obvious ni ibintu umuntu ashobora kubona ubu ngubu urega amarinya atangiye gutambagamo kandi karenze ukavuga tureka mvemo ariko no hari umuntu ukwihishamo jize si byo akwihishamo ariko ntabwo yakwihishamo yakwihishamo inshuro zingahe gatatu urukumba ariko ntabwo ariko si ubwo wivugisha utuye Kicukiro undi wenda atuye he wenda undi atuye mu Bugesera uri kumva telefone wenda arakubwira ati navuganaga n'abo mu rugo ego uyu munsi niba yihugikanye shuga dadi saa mbiri z'ijoro ejo bazavugana saa yine amaze kugusezera kuri telefone urabwirwa n'iki icyo nkubwiye ndakubwiye ngo ntabwo uzabimenya byabaye bishobora no kuzafata n'umwaka cyangwa n'imyaka erega reka nkubwire wari uzi ko n'umugabo ufite umugore hari igihe akuvugisha uri kubyumva kuko ntanabwo ari n'ibanga abakobwa ntabwo wavuga ngo uraho ngo utarateretwa n'umugabo ufite umugore ntabwo ibyo ngibyo njyewe ntabwo wajya kubimbwira rwose ntabwo baranenda abagabo bafite urumva okay sawa urumva noneho wari uraho urumva noneho ujya kubona ukabona wenda arakwandikiye bwa mbere bwa kabiri urumva wajya kubona ukabona ngo shango ndatashye sambiri urikumva ara nyine nabari abashuga dadi cyangwa abashuga mami hari amasaha banirimita bavuga ati aya sina yakora ajye kubona abone nohereje voice note cyangwa iki reka mbaho ubuhamya ntaje ko gihari n'ubundi ntaje ko gihari sibyo reka mene imico ri hasi hari umuntu nzi sindi uvuga amazina oya ari bari batangiye kuvuga ngo he tujye kumva story oya nta amazina dushaka story niyo dushaka ukuntu byagenze umuntu w'inshuti yanjye
ya kwa kundi uconnectinga n'abantu mwagiye kurya noneho akakubwira ati mpereza nimero z'uriya muntu arazimuha arangije aramwandikira baravugana ibiki n'ibiki noneho umukobwa akajya ahamagara umugabo yari umugabo n'umukobwa umugabo w'umushugadadi umugabo aramubwira ati rero njyewe sukajya unyandikira sukajya unamamagara ni njyewe uzajya umwihamagarira urumva ubwo nyuma y'ukwezi ubanza umugore we ngira ngo aramufashe njyewe nzajya nkwihamagarira nkwihere gahunda kandi kuko niko byagenze umukobwa wabaga yicaye akabona nimero unknown itariho n'izina ati ni kanaka kuwa gatandatu kandi ntabwo basohokanaga hano ngo hano cakara babone yamujyanaga nyuma za rusizi za he hose niba ari hano mu Rwanda akamujyana za Marriott za hehe ni ukuvuga ngo ubwo bwenge ndimo kukubwira bwabaye aho ntabwo abantu bose babufite kandi uwo nawe yagiye kubikora wenda umugore we yaramufashe kuko mbere baravuganaga nasanga he bakavugana ariko arambwira ati nukongera kumpamagara shari wanjye nzajya mwihamagarira harimo amayeri menshi ariko yipeyinze atenshoni ayo mayeri bayabumbura ni ukuvuga mbere y'uko twakira n'ibitekerezo ariko 0725 0725 aho ngaho niho bandika ubutumwa bugufi blonze hamagara abantu bawe baduhe guhamagara niyo nimero ifashishe 0785 6328 9 utubwire kuki wabangikanye umukunzi wawe na Sugar Mami cya Sugar Daddy ese ubundi bikorwa bite hallo tayari yego Oui. Allô? Oui, tu la convoi. Allô? Où est-ce que tu Yego. Madame Seneza. Madame Ego, tu es les igitekerezo cyawe twihuse cyane. Ibintu byanyu murimo. Ngo babigukozeho, ha? Tubwi. Bavuga ibigoramye imihoro ikagira. Wowe nta mpamvu n'imwe ubona yatuma werekeza kwa Sugar Mami? Wifitiye umusheri? Ariko se ubwo icyo ukeneye cyose ukibona n'umufunguzo awubona nshuti yanjye? Uyu wenda byanashoboka ahubwo reka nkwibariza sheri wawe aramutse abikora wabimenya cyangwa byakwisoba wabwirwa n'iki ko afite Sugar Daddy tubwire technically wabimenya gute akubwiye ko yizigamiye se niwo mumenya akuze uko biri kose wabimenye kuko nta kuntu uzakaza akora uzi uko ahagaze ubu se aziritse ku kuguru kwawe yasamusange icyo ni cyo gituma babacinya imashaka wahita ubimenya ubundi se ubona ari iyihe mpamvu nyamukuru ituma umuntu ajya kureba Sugar Mami cyangwa Sugar Daddy impamvu nyamukuru ubona nyine hari ukuntu wenda umusore n'urugero yego wenda nyine tu nta kintu yifitiye hariho na buronze murakoze cyane ni nayo mpamvu hari abatipe bafashe umwanzuro wo kwigurira umuduga aho kugira ngo bubake inzu hari n'abahisemo kwishyirira mu gifu ibyo gukundana babishyira ku ruhande yanga kwikorera uyu mutwaro reka tunabararikire ko igice cya kabiri cy'iki kiganiro kurebera hamwe ingaruka zo kubangikanya Sugar Daddy n'umukunzi wawe kwa gatanu w'igitaha tuzabigarukaho
ndetse mube munabitekerezaho tuzaje tubiganiraho gusa nako ni na topic yarangira gusa oya ntabwo yarangira oya ni igice cy'ambere none dusoza turi gusoza mwebwe ku bwanyu nibyo amafaranga arakenewe ariko dukeneye n'urukundo nyarwa ibi bintu turabibangikanya dute ngewe kuri ngewe nihuse n'amasaha yagiye nge ntago ari ibintu kigikira ariko naho nyende bugarikire kuko tuzavugana ko ngewe wena ngewe ikintu navuga nuko ibi ngibi ntabwo ari byiza uzi impamvu atari byiza umuntu uzabigiramo ingaruka bwa mbere ni depression iri kugenda izamuka cyane mu rubyiruko kubera iki wenda yahemukiwe yagize gutya ajya mu bintu ari ku blaming wabo niko Claire niwe wabinjyanyemo ngo biki n'ibiki urukundo abandi bagi abandi bagirwaho ingaruka nibyo tubonane kwa gatanu cyane bari kuririmbyo nkimenya iyo mbimenya murakoze cyane turabashimiye mwese twabanye muri iki gice cy'ikiganiro tubararikira ko iki kiganiro kizakomeza kwa gatanu ino topic tubashimiye mwese ariko ikiganiro Good Morning Rwanda ni kuwa mbere ni buri wa mbere kugera kwa gatanu tubashimiye mwese twabanye muri iki kiganiro ni ukuri muryoherwe na weekend kandi mukomeze munyurwe na gahunda za Flash TV